So guys, this is Brown Magazine. Of course, it's your boy Avi Brown. Dusanga tuganira ku bintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko murabizi ko twebwe hano kuri Brown Magazine nta kintu kimwe utasanga. So ako kandi tugiye kubigisha uko bakora amandazi abantu benshi barayakunda. Hari abantu benshi bagiye batandukanye bakunda iki cyitwa amandazi. So rero tudatinze cyane mu byinshi. Ibi ngibi ni ibikoresho wenda ushobora kuba wakenera mbere uko utegura ikintu cyitwa amandazi. So ibi ni nk'ibyo twakwita ibirungo, ni ibirungo nicyo gituma amandazi aryoha. Ubu wenda muri make mbashe guciramo muri makeya. Iyi ngiyi ni capa amandazi, mwese murayibona capa amandazi. Iki ni gitubura cyangwa se pakimaya. Ikintu maze gituma wenda abantu benshi basiko bituma amandazi abyimba, ariko nanone bituma irindazi ryoroha nyine rikomere cyane. Iyi ngiyi ni breba, wenda ushaka kwibaza ngo kuki mfite nga kanini na gatoya. It's all the same, ntacyo bivuze, ntacyo bitwaye, nyine nuko nashatse like urabona biragaragara neza ari tubiri. Yeah, so here aya ni amagi asanzwe haba amanyarwanda cyangwa se amagi ayari yose mukayashyiramo. So this is a sugar, this is salt, umunyu ukenewe. Aya ni amavuta. So aya ni amazi. Murumva wowe uri kutureba ushaka kuvuga ati se wibagiwe iki? Wenda kuri njye ubu ikintu tukubura ntabwo wenda kigeze amata, ariko nanone ntabwo ni farini ndayifite hano. Farini ndayifite hano, nta kibazo na kimwe. So tugiye gutangira ibintu byose urabifata ukabivangira hamwe, ukabibanza wabivangira hamwe. So iyi ni capa amandazi. Icyo wabanzamo cyose nta kibazo. Ko turebe wenda ngo turashyiramo akangana gute. Aka kaba gahagije. So ndakoresha bya biro bibiri by'ifarini, byose ndabikoresha. Kariya kaba gahagije, urebye nta mpamvu yo gushyiramo ibintu byinshi. So iyi ni uko nabibabwiye, ni pakimaya yindi ituma kabyimba, ariko nanone kakorohamo gakeya. Ko bimeze nta gushyiramo kenshi. Ibi ni ibintu bikora cyane, nta mpamvu yo gushyiramo ibintu byinshi. Iki ngiki kuri njye biba bihagije rwose. So iyi ngiyi, this is a sugar, ni isukari isanzwe. Wenda iyi ni nk'irobo mu biro bibiri by'ifarini. Wenda reka twongeraho kandi gakeya, kangana nka gutya. Nyuma y'isukari rero turashyiramo n'umunyu. Umunyu we ntabwo aba ari mwinshi, ushyiramo mukeya, kanga kaba gahagije. Nabize umunyu ukora cyane, nta mpamvu yo gushyiramo mwinshi. Biba bihagije, uriya uhagije. Nyuma yaho rero ubu tugiye gushyiramo amagi yacu. Uraribena ku buryo bwawe. Yeah. Murabizi abahungu batazi guteka ubundi bimeze bite koko n'amandazi azakunanire. So here we go. Amagi abiri ubundi biba bibaye, nta mpamvu yo gushyiramo menshi. Yeah. So here we go. Hano turashyiramo blue band. Breba nayo ituma bihumura neza, ariko nanone ka breba bituma iyo uri kurirya riryoha cyane. Ka breba kanjye kariya se burasi kaba gahagije, birabaye. So now ugomba kumakinga sure ko intoki zawe zikarabye. Nicyo kintu cya mbere, inzara zawe ziciye ku buryo uba wakarabye neza amazi meza n'isabune, so kugira ngo ibintu byawe kabisa bibe bifite isuku. Noneho tugiye gushyiramo amazi makeya kugira ngo tubanze tuvange ibintu byacu.
sibyo? So now ubu dushobora gushyiramo ifarini yacu, siko bimeze. Nakubwiye ko turakoresha ibiro 2 byose turabikoresha. So here we go. Tangira isukamo utuzi dukeya ku buryo kugira ngo udatemesha ibintu byawe, ubundi wenda ukazajya wongeramo nyuma gake gake, wongeramo gake gake. Ubuse nibagiwe gushyiramo amavuta, utubuto dukeya, ako n'ubundi nta kibazo igihe cyacyo cyose washyiramo. Ubundi tayaye tugatangira tugakora akazi. So hari abantu bibaza ngo ese bino babikora igihe kingana iki kugira ngo making sure ko ibintu byawe bimeze neza. N'icyo nakubwira nuko ibi ntabwo nakubwira ngo wabikora igihe kingana iki, ubwo bitewe n'imbaraga zawe n'iki urabikora ku buryo ubona ko igifunyange cyawe nyine cyanoze ndetse nyine kitagufasha, kitari kugufataho cyane urumva, cyangwa se kitari gufata hasi, ariko urabona ko ibintu byanjye bimeze neza. So ngiye gukomeza nkora mbivunya. So guys, murabona ko icyo bita igifunyange cyacu cyanoze, urabona ko kirafatika kabisa, nta bintu byo gufata mu ibase, ntashye. Urabona ko kimeze neza kabisa. Ubu sasa urarangiza ugahita utegereza iminota nk'icumi cyangwa 10. So aka ni agataci, urumva ni gutanga sayini yuko ari njyewe agakoze. Aka ni agakoryo kawe nawe ushobora kwishyiriraho tu ku buryo biba bigaragara neza, tubona. Here we go now. Urabona ko amandazi yacu ageze mu mavuta, urabona ko yasatura fresh. So ugenda uhindura, ntabwo ngashyi cyane. Iyo uzi neza ko wacanishije umuriro mukeya, ntabwo ari ngombwa ngo utume ngahindura gukara cyane ngo umukara. No, ikingeze nuko ukoresha umuriro mukeya, so ukazagenda kugira ngo adashirira, nuko ibintu byacu bimeze fresh. Wenda ngiye ikintu nakwibwirira nuko amandazi yacu ameze neza kabisa, yacu ameze neza. Ikintu nakubwiye kugira ngo amandazi yawe ashye neza, urabona ukuntu bino byasadutse, bisaba ikintu cyitwa umuriro mukeya, ugafungura gaze nkeya cyane, sibyo?
kugira ngo amandazi rishye neza. Ufungura gaze gakeya. Iryo ni ryo banga ryonyine nakubwira. Ubundi amandazi nta bintu bigoye birimo. Ufungura umuriro mukeya. That's the first thing ugomba kumenya ku bijyanye no kuyateka. Ufungura umuriro mukeya. Okay, urabona ko amandazi yacu arahiye. Turi kwarura ibihiye. Murabona ko ibintu byacu ubu ngubu bimeze neza kweri. Amandazi yacu yahiye. Ready to eat now. You see?